Yo, ni BTN TV Rwanda nkuko mumaze kubimenyera ko tugenda tubazanira abantu bagiye batandukanye bafite impano cyangwa ibyamamare mu bintu bigiye bitandukanye ubundi tukaganira nabo bakagenda batubwira byinshi ku buzima bwabo cyangwa se ku mpano baba bibitseho. Niyo mpamvu uyu munsi nakuzaniye umunyempano uri kubona hano tugiye kuganira nawe atubwire atubwire byinshi ku mpano afite n'urugendo rwe ubundi ntiwibagirwe nawe gusiga comment aho hasi tubwire uti uyu muntu ukurikije uko wamwumvise impano ye urayiha angahe cyangwa uramuha ikihe cyizere. Reka tujye twimanukira tudatinze atangire atwibwira. Musore bimeze gute? Watangiye twibwira amazina yawe. Amazina ni Sebare mugabo w'ibigango ufite n'ibinyenyanza aho ngaha ariko by'umwihariko buriya ngira akantu k'umwihariko Imana yampaye umutungo kamere ufite telefone aho ngaho ubu ngubu urebye neza udafite konekite udafite data nasanze data zitangira kuza kubera amatwi n'amanteni Imana yampaye bamwita Sentwari mwamubonye Sentwari ubundi mu buzima busanzwe ukora iki? Yewe umukomedi uri umunyarwenya umunyarwenya hanyuma se ibice cyo banyerekaga ko nari kubibona nuko babyanditse ishati babyanditse ishati ni wowe wambaye ishati cyane ishati ikwambaye oya bayinyanditseho bayikwanditseho kuri antene zawe zitikora ahangaha ni umutungo kamere ukomeye cyane Alima se musa, musa tiyo, musa tiyo. Izu wende lituma kata mbira. Hey, uruwa ni mwaka za atuwa, hiku nza mazino kuku. Hey, kaza, hiku, mwuna wakaraz. Ya, adu, babitu oroshe. Alima se mwa, ubundi watanjiru tuki ufira komenti yawe. Wayitangiye nse winshiutse ni ryari wavumbuye ku muntu ufite impano ya komedi yaje bijyanye n'umwana nakoraga icyo ari kuvuga ko ni umwana najyaga mbari kumwe n'abandi bana bisanzwe nkabona abana bose baje kuri mutaho ruziga navanga abana bose barasetse ariko simbyiteho nakomeza nira amashuri yisumbuye mbona n'uko bimeze naje kumenya aho ngeze cyane cyane muri kaminuza nibwo nabonaga noneho najyaga umuntu abana bava nke hari n'igitekerezo nkanze nabona abantu barasetse aho ndi nkabona abantu barangiye nawe bwaka ngo ndetse baseka ndavuga nti ngeze ko nshobora kuba mfite impano ntarenze nibwo nawe se nkiye ati ngaka ni tugi cyangwa ariko kandi no gutangira gukora ikintu cyakomeza kugira ngo gikure nanjye nikuze n'impano nari mfite ya uzi ngo kiye bikiri umwana ubundi se ubwo ufite n'imyaka ingahe urumva imyaka ni nk'imibare iyo ibaye myinshi urabitsa cyangwa n'icyo ati kereka mbaje nabikije cyangwa ati wowe ubabikije wabikije ese ase te nka 23 wabikije watiriye ubwo ajyanye hagati y'itatu n'umunani ajyanye hagati y'itatu n'umunani duva bitoroshye ubundi se ase nka komedi uzikorera hehe utuye hehe ubu ni i Musanze aho abantu bakunda kwita mu Ruhengeri ariko mu karere ka Musanze niho nkora komedi zanjye hanyuma ubundi uravuze ngo ukiri umwana ngo waravuga ngo ukabona abantu barasetse kuvuga ukabona abantu barasetse nanjye ndagira ngo nyine umusetse mbwira akantu nyine kari mu musetse kugira ngo n'abantu bakurikiye BTN bavuge ati koko uyu muntu afite talent ya dusetse buriya si no kuvuga gusa ni no kuvuga gusa ntidukore gukora ubu ni umukomediye ntidukore gukora dusetse abantu ntacyara kwa mudukorwa akabona abantu barasetse rero ntabwo naguhisha nk'umuntu ntabwo nagurisha hari utuntu twinshi umuntu aba yarakoze cyangwa se aba yavuze turasaba nta n'uko umuntu ashobora kuba ngiye kuvanga umusatsi abantu ariko nta n'uko ushobora guhisha iyo mpano yawe naba ngiye kuba nk'umugabo ari umugabo umwe ariko ntuseke cyane nawe ngiye guhisha ko nse nsanga yambaye nk'umugabo umwe umugabo umwe wajyaga ajya gukora gahunda hari ubwegepfo agataka agataka noneho aza gukubitana n'umudamu aramubwira ati neza ariko umudamu atuye ati bambwiye ko itaka ati wowe urahunga ntacyo twamara ntakubona tubabanda ndabona ibihumbi bitanu aho ngaho atuye ati bitanu atuye tutataka bakabyumva aho ngaho tugenda guha icumu ati ntabwo uri butake ati ni ukuri ko imana abantu ni babiri ntabwo rwose ndi butake ati sapu
rero gahunda igeza yigera umugabo ate abantu nibabo umugabo tugamugiye gutaka ata abantu nibabo ati nzabunge we urumva atangiye umugabo ntabonga nataka ariko nyine bari bavuye nganza ari mugeze no kuba se byinshi ariko bya ata abantu nibabo nzabunge nabi yo yaza kugonga nabi yaza kugonga Ariko rumwe ngo bitwa bakware oya eh kiri ba mundi ase mwari bayi uko se mundi bari kema eh imwari teruma imwari teruma wowe se ubwo ntutera muri umugabo ye ntutera umwa imwari teruma none nawe urawutera kandi umugabo ntutera umwa umugabo umugabo ntutera umwa nese umugabo ntutera umwa oya nese ndo mona teruma ko umwako wahora kapfaka Kumahamuna kaji ngaku, ukamera mukana wara. Ngaku. Nyitsuwa nukunu ngaku. Harimu wijeze, harimu wijeze au ute, lasa wu, chaharu wa ute. Mufana kumwe ngaku. Ngaku, mufana kumwe ngaku, mzabu jodeba mwazi. Ngaku, ngaku, ngaku nogi. Ngaku, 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 Katuzi ni kwa tera, onga. Uche, usanze kuyomu na msumuji. Najee kushula wangu mitamani mkanda kwa jimani munani. Nasha, watu wa jimilijo, mkwa nagonize. Nono mbaza ni chamba yoro jimani ichi. Najee kwa jiringa. Tofajie shukuli tukwese. Si juali mafutse mungu hivyo. Tukwese na mutari mpush. Kuzwalizi. Kuje, wajita kuje ndekishu kato. Wasaga nyuma na ndaye dipira ugasanga umupira ni ndi kamuto ari dipira ni ndi kuri tuye ni kamuto aneza kora gira leo sasa agira ni ndo vyumva ni ndi tahandi ni kizu mwanzi nagiye kugira ngo nyine ntwari modoka ni kubita ku kunga yuye eh cyari ngiye na makro trust ngiye kugira ngo ndo nyesho kuri twese nta muta ta kwesho twatsi nagiye kubita mu twatsi kubita magasusa Nirusha kamu na umazi na pema saa kumi. Isusai sasa. Eh. Yuko wisa mu kamu na nini mangeli na umazi kwa shule na wana kwa njia saa kumi ndi. Eh. Tafanya nini mfa kazi? Harumu kuli mnyia kila tano kwenye harumu harumu zamu mfa kazi. Eh. Mka kuli zili kamu pa. Eh. Nako. Eh. Ndio bavi tuorosi. Anima. Mu ari alawanwesh alawanwesh baba kunda umuntu wa gusetsa cyangwa bamumva nyine ari ibintu biraho wowe kuba ari impano yawe ubona bimeze kugeza kuki umaze kugera ku kimu umuntu wa gusetsa roba ni ntabwo natunganya amaguru yawe abantu bo tubanga abagaje kandi ngo batunganye kugira abantu bo tunganye abagaje ukabona kumuntu imyaka 25 arimo yumva ngo imiki arikumva ngo numari nta mukino n'umwenda gukina uriya muntu ufite imyaka 25 niyo yavunitse ntabwo uruhuka ukabafunga kuruka urumva uruhuka uzakina uwe mukino cyangwa asanga umukobwa w'imyaka 25 aracyapositinga amafoto ye arahebwa nanze aho ubonye agapositinga nk'inzu yubatse kugira ngo atinde mu bukumi cyangwa nka diporome yabonye ntisiga urumva abo bantu utabarashe Ini ni tanah zaki ni. Gahum ni macam apa? Gahum ni. Nanti nak aku ajar Kristal dek reum pi. Muka, kalau kamu kaji nak kamu, kata ni muka. Muka kamu macam ni cik. Gahum ni lah kamu kaji nak kamu ka. Baga buka mus. Musuh ni. Nanti saya nak aku jadi reum pi. Kata. Mereka berbeza tu. Mereka berbeza yang mana ikut yang mana. Nanti saya umur kau kena kamu tu ni tanah. Kita tak posting. Mazichi, ifatoya posti nzakuya kachumi ni tano
akazi myaka 20 postinga yaramuze soko bijya postinga izindi zigezweho ubu ngubu ese wafashe wandi utifashije nimba ari postinze nibice mu ara postinga zaba zamaze imari nyima zitaramaze izo zose zamari aho ndoenda na postinga binzu yatinze yubaka aho tura ndaza kufa cyangwa postinga kama toka cyaka diplome ya bundi akaza postinga mu myaka 20 imari iki kosa Kunungu, wao sibo wao, ali na wao posting. Yes. Wao posting kama tu yangu. Kwa njia mara ni wao posting, kwa kuna sisi wao posting ndo komedi kwa. Wao posting kama tu yangu, ndo komedi. Kwa njia kwa njia. Kwa njia kwa njia taka sana. Wao sibo. Taka fanya jambo. Wao taka sana. Sina na vijana kwa njia. Na alumni wao sana na ukundi esporo. I'm going to go to the sport. Ele voulou o salário que tinha de lá era até a boca e nas voulou o salário que a gente tinha o fitinda a gata falou ma garimas até a gente mas não o salário que a gente tinha o fitinda o gata falou magalhão ma o amanhã vejo o zulu o salário não vou esse intenção não magalhão já não magalhão cutada por favor fita camarim lá de cima é fita camarim deu uma putaraza então Eu não vou fazer isso. Azar treta che. Aí como não vai ter cheia, não vai ter suprir. O vô, nego tu mo, o vô não vai mo cheia na água, na água é melhor que ter. Antes, antes, veio cheia, só vai. Mas aí a fugir, já marjou mo cheia no mundo, ele não morre engam fugir. Engam fugir. Ele mo cheia, a hora morre engam fugir. Não é só o azar do treto mo, o azar do treto mo, coga, acho fita. Vamos lá, gente, ele vai jogar mo ficar chato. Não, Nesse, bate que deu muito trabalho. Agora chamou cada um a muita casa aqui. Então a gente tirou, já não podia pôr. Nesse vamos ter ele aqui. Nesse, ter ele aqui já vamos já. Nesse vamos ter ele. Oi, galera. Nesse vamos por já, mano. Ele é um grande cara, não é? Co. Já viu se é final, já viu se foi já. Na final não deu mal, né? Na final não final. Nesse foi a final, o gol um para aí, o chegar na aí tem. Eu não sei. Kau ni nak kau cerita nak apa lah sam? Macam ni ada apa tu jadi nak main macam mana? Ini.
monaza kugirango atwe tubona abagabo bavuga ko udashaka ko utagira ngo naze gushaka naga umusaza akaza kwa umwana wanjye nanyi nashatse gushaka buriya baruzizira abasaza bose oya nafa zose gize zari mano aruzi umusaza ukwari kose ko nibigori gibirasaza aba yashaka ikigori urumva yaguhiye na nesi urumva ariko nago yarashaje ari ikigori nago yabakugira inama yo gushaka ugaba kubwira ngo uzashake nawe ugire umuryango cyangwa ugire abuzu umuryango mari iki kuri nyungu umuryango ni iyi nyungu y'umuryango mbese we ntabwo wavutse mbese uyu mfite umwana arakujya muri oya ntabwo wavutse ntabwo ufite abavandimwe none se wowe ntabwo ubonga ko wazabyara ajya muri uwo muvandimwe umuvandimwe ni wo muri kumwe ubu ngubu umuvandimwe mfite ni wowe kuko kano kanya ndamutse nguye niwe wanjye gute ndabizi rero isi ntabwo igiye mama mama neza ubu ninabyara azabura ababyara n'ukuri azabyara azaba benshi azaba benshi cyane ubu ukurikije ya myaka wambwiye twakuyemo tukanabitsa ubu koko nta na rimwe wumva nta na rimwe wateka nageze gutota kera ariko ndabyicuza gutota kera kuko nkubita imbwa y'indobo avuga ngo buriya tumaze kuzagenda bicuna bine nsigaranye nk'icyenda ariko ndavuga ngo ishaje niba maze abanyirije indobo nzabyo ariko ushaje ntabwo ntabwo ukazorora mpita nzimu ni iki se cyo cyatumye ujya kumutereta ubundi nanjye nabonye nari nikuje ngo naba agasore bamugira nyine ngo ntabwo usabwe utagira shiri na cyangwa fiyanse ndamwandikira ndamwandikira niba washyira ndamwandikira ariko byarangiye niba ntiyo akadomo iyo rero ngo washakaga kugira sheri icyo kiriro cye cyatumye wumva ushaka kugira sheri ujya numva naje gusanga nari narireshye undi buriya abantu izi mpamvu umuntu witwa umuntu uriya impamvu nitwa umuntu nitwa nk'idayimoni buriya ubundi umuntu nyamuntu ntiyigize umuntu ntabwo ari marayika udacumura ariko si n'ishitani iticuza vamo umuntu ashobora kwibeshya ariko icyaha kandi umuntu ni uko asubira umuntu akicuza nanjye ikintu nicuza mu buzima ni uko natetse kataranga gisaba ibintu byakomeye urugendo rwawe muri komedi ubundi bimeze gute byihagaze gute ubundi ubikora nka professional cyangwa ubikora nyine kugira ngo wishimishirize abantu bisanzwe gusa oya ndikora nka ariko ntabwo ndi bwihiye titire kuko professional bituma kuri professor n'ubundi wenda abo biri mu nshingano bazabinyita ariko ntabwo mbikora byo kwishimisha gusa mbikora kugira ngo nishimishe ariko nyine n'abandi nshimisha murakoze abakeneye kubona dokumenti twa senkware cyangwa se n'ibindi zagenda nshyiraho bajya kuri YouTube channel yanjye ni senkware n'ubundi ntacyo nahinduye senkware y'inkware senkware mu kinyarwanda akongeyeho n'akantu TV gusa ikaba senkware TV ugiyeho kuri iyo channel ushobora kubona ibintu byose ntambutsa ariko mfite na Instagram yanjye nayo ni senkware n'ubundi uko mbivuga na Facebook yanjye hose mba ndiho senkware TV nabona utuntu nsetsa ebana nk'uko nguko watubona cyane turiho rwose kuri YouTube channel yanjye rega nanjye nanze yuko nzaba inkware nyine ntapfa ntashinze televiziyo buriya ubundi kwibeshya biruta kwiheba buriya niyo mpamvu ubona nk'abantu bo hanze bakunda gukira umuntu yagenda akagura imodoka mu njyamani akagera akagura nka benzi mu njyamani y'ibyuma akagera akayitereka iwe akajya abwira umwana ati wagicucu dore kera nari mfite imodoka ni uko yapfuye umwana akaba nawe ashobora kugura imodoka nk'iyo se yaguze ibyo iyo yabuze imodoka abona moto ugashinga nawe televiziyo kwibeshya biruta kwiheba byose wayorwa indimi z'amahanga akorerwa n'inzi iwanyu waba uri iwanyu ni hehe umusaza iwacu ubundi nakubwiye ko ndi uw'inyanza ntabwo ndi umunyenyanza ariko ndi uw'inyanza uw'inyanza no kuba umunyenyanza bitewe
Je ne sais pas si tu as un peu de temps.